Ibihe byiza kuri wese mu gukurikira Kigali News, ndagusuje kandi ngo wahaye ikaze muri amakuru. Mboneyeho ko ari umwanya wo kwibutsa ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira. Shakira rukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni mu karere ka Kamonyi aho ngiye kumvikana ishyano rikomeye cyane, amahano mabi cyane yakozwe n'insoresore zikorera umuturage. Gusa nanone inzego z'ubuyobozi zongera gutungwa agatoki nyuma y'ibintu byagaragaye byakozwe n'amwe mu bayobozi bo mu nzego z'ibanze. Mbese iby'aya mahano ateye ubwoba yongeye kumvikana ku Kamonyi yaba ari ibiki? Mbese uyu muturage waba wakorewe amahano yaba ari nde? Mbese aya mahano ye yaba ari ayahe? Mbese ni iki inzego zigiye zitandukanye nyuma y'uko zitunzwe agatoki zaba zatangaje? Ibi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye bikaye ku byo twaguteguriye uyu munsi. Kumana natwe ariko ibiko no kudutera inkunga, ureba handitse ijambo subscribe cyangwa abonwa kandi nihaza n'akazugirwa kandi ho uraba wemeje kuzahorana natwe kandi kuzahora mbere mu biganiro ndetse n'amakuru turimo gutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvira imuzi n'imuzingo iby'aya mahano mabi cyane yumvikanye. Kubaha ikaze kuri mwese muduhe umutwe ko mudukurikiye, ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira isoko rukumbi y'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni mu karere ka Kamonyi aho ngiye kumvikana amahano mabi cyane, ishyano rikomeye ryakozwe n'insoresore ariko nanone baza kurikorera umuturage mugenzi wabo. Ni nyuma y'uko umuturage yaravuye mu kazi nk'uko bisanzwe ari kumwe n'umudamu we bashakanye, bisa kurangira bageze ahantu mu kibaya mu mayira abiri bagahura n'insoresore zirimo kumanuka mu gashyamba, zikabatega, zikabambwa ndetse zikanabakubita ku buryo bukomeye cyane. Bagerageje gutabaza inzego z'ibanze zirabaringana kuko zitigeze zibaha ubufasha kugeza igihe bajyaga kwa muganga, ariko none inzego z'ubuyobozi zikomeza kwinumira. Ibi bikaba byumvikanye mu mudugudu wa Kibaya, Kagari ka Ruyenzi ho mu karere ka Kamonyi, aha ka umurenge wa Runda, ahumvikanye aya mahano mabi cyane. Ni mu gihe umuturage witwa Mudaheranwa Clement yaravuye mu kazi ke gasanzwe n'umudamu we, akaba ari akazi basanzwe bakora ko gutera amarange. Ubwo yari atashye mu masaha ya nimugoroba, ageze ahantu mu nzira amayira abiri aza gutegwa n'abo basore nk'uko abisobanuye mu magambo ye ndetse atangaza itangazamakuru ko muri ako gace n'ubusanzwe ngo hataba umutekano uhagije, bityo ko bigoye kuba uhagira icyumweru cyangwa se ibyumweru bibiri nta gisambo cyangwa se nta muntu wambuwe n'ibi bisambo, kuko ngo ibyo atari ubwa mbere cyangwa se ubwa kabiri bibaye. Mu gihe kandi ngo yari arimo gutaha ngo bakaba baragiye kubonabona batizwe n'insoresore zitangira kuba zashaka umwambura cya gikapu, ariko ngo ashatse kuba yakwirwanaho niko guhita bamutera icyuma mu kiganza, bamukubita amabuye mu mutwe, mu mbavu baramuvunagura ndetse n'ahandi yagiye hatandukanye. Umugore wagerageje kuba yatabara nawe baramucecekesha baramuhondagura maze basigaho ngaho ari intere. Gusa bagerageza gutabaza abaturage ndetse n'abayobozi bo mu nzego z'ibanze, ni ukuvuga ku rwego rw'umudugudu, ariko ntibaza kwigira babitaho ko batigeze batabara, kugeza ubwo babonaga imbangukira gutabara ikabajyana ku ivuriro rya Gihara, aho kuri ubu ngubu bagezeyo naho baravurwa ariko baza gutaha. Nyuma y'uko kandi ayo makuru amenyekanye, inzego z'ibanze zongera kwikoma uyu mugore zimushinja kuba yabwiye itangazamakuru ry'umutekano muke ubarirwa cyangwa se ubarizwa muri ako gace. Inzego z'ibanze zongera kuba zamutunga agatoki zibwira ko yakoze amakosa mabi cyane, bityo ko bitari bikwiye ko bigera aho hose. Uyu Mudaheranwa Clement kandi akaba yarambuye igikapu kirimo amafaranga asaga 400,000, ibyangombwa birimo n'irangamuntu ndetse n'iki gikapu biza kuba byajyanwa, telefone ngendanwa ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye byose aza kuba yabyamburwa. Kuri ubu akaba arimo kuba yasembeye ndetse asaba ubutabera. Gusa nanone ngo hakaba barasigaranye shanete ndetse n'urukweto hamwe na turunovisi, ibyo bisambo byari bifite
gusa nanone abaturage bakaba bavuga ko ibyo byose byakozwe ahanini ngabikora babaza ku ruhande rw'abaturage kandi nabo bakababajwe kandi bashengurwa n'iyi nkuru ni nyuma y'uko mugenzi wabo ahohotewe ku buryo bukomeye cyane. Ariko nanone bongera kwemeza ko abakora ibyo ngibyo bazwi ariko ngo batinya ngo kuko ngo ari abana b'umupfumu bityo ngo ntawakwinjira mu rugo rwabo, dore yuko ngo abo ari nk'abasore batatu cyangwa bane bavuka mu rugo rumwe ariko ngo akavuga ko ngo nyina ari umupfumu bityo ngo nta muturage wemerewe kuba yagerayo kuko batinya yuko uyu nyina ashobora kuzabagirira nabi kubera ko ngo afite imbaraga zindi akorana nazo. Ibi kandi bakaba batangaje yuko no mu minsi yashije byigeze kubaho ariko inzego z'umutekano kuvuga igisirikare biza kurangira bahakoreye umukwabo ngo bakaba barashize umwaka ibitumvikana, gusa ngo bikaba byongeye kumvikana bityo bakaba basaba inzego z'ubuyobozi ko zarenganura abatuye muri kano gace uko umutekano wabo ugerwa ku mashyi. Abaturanyi kandi b'uyu mudaheranwa bakaba basabye ko hakongerwa umutekano ndetse abakora ibyo ngibyo babazwe ndetse n'abakekwa bakaba bahita batabwa muri yombi bakaryozwa iby'ayo makosa cyangwa se ayo mahano akomeje kumvikana aho ngaho, kuko ngo bigoye kuba ngo waca muri ako gace cyangwa se muri iyo nsina ari mu masaha nimugoroba cyangwa se uri wenyine baba kuziho amafaranga cyangwa batayakuziho bakaba bashobora kuba baguhemukira ku buryo bukomeye cyane. Ku ruhande rw'ubuyobozi kandi bakaba batigeze bagira ikintu batangaza itangazamakuru nyuma yo kwikoma uyu mugore wa mudaheranwa Kerema, bavuga ko yabwiye iby'aya makuru cyangwa se iby'umutekano muke itangazamakuru nibyo byatumye bakwepa itangazamakuru ntibagira ibintu na bike batangaza. Polisi kandi y'umurenge wa Runda ikaba yahise ku ikubitiro nyuma y'uko ayo makuru amenyekanye bakaba bahise bata muri yombi abakekwaho kuri ubu ngubu, gusa none iperereza rikaba rikomeje ngo hamenyekane abandi baba bafatanye nabo muri ibi bikorwa bidahwitse bakomeje kuba bakorera muri aka karere. Ni mu gihe ngo iperereza rikomeje kandi ngo abaturage bakaba basabye gutungira polisi agatoki, gusa ubundi bikurikiye urwego rwa polisi ndetse n'urwego rw'igihugu ugenzacyaha RIB bakaza kubikurikirana, ngo kuko bitumvikana ukuntu abantu nk'abo ngabo baza kuzengereza abaturage igihe kingana gutyo ariko bakaryumaho bagatinya gutanga amakuru ibintu inzego z'ubuyobozi cyangwa se inzego z'umutekano no kuvuga urwego rwa polisi batangaje yuko atari ibintu bikwiriye kuko nta muturage n'umwe ukwiye kuba yahohoterwa n'umuturage mugenzi we yitwaje imbaraga cyangwa se icyo ari cyo. Si ubwa mbere kandi si n'ubwa kabiri ibi byabyumvikanye muri uyu murenge, kuko no mu minsi yashize hagiye humvikana inkuru nk'izi ngizi. Ni nangaka yadusoreje aya makuru, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakwibutsa ko iyo ari Kigali News ikomeje gukurikira, shakira ukumva iry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda.